watinganye ruharwa bakunze Ddumba kandi Ddumba na warabizi ko hari ari muri Amerika ariko nabari ko eh arankunda nyine kandi Ddumba ari umugabo wa so uri ziranda yazabuza ho zisambanira juziva ho simba nyine no kuzo wabonye ho sambanira kangwiza kuri kintu nakundiye Ddumba Ddumba afite iminwa myiza afite amaribori meza afite munda heza umva nkubyire banze tuze ye nkubyaye nakujije dore mabesho dore mabesho bamwe twita za mabesho yasambana utese kandi tambari kariso Ziba wachi. Aju samba nirangai. Zashaka kumoha. Usamba nirangai. Panzi, ntubizi ya jamu bajiji. Niyo nakubwira nsamba nirangai. Ufite, Nagu jie kuyamu. Kukumu ni iji haguru. Uragira ngo mbjiru kunu ndongora nase. Uragira ngo mbjiru bujo chiba ndongora se. Urashaka kumenya agati. Agata unga urashaka kumenya. Nguyu ngu wafite gisaza china agi chumi tajikarobu kanezi. Aliku ngubi jukuri. Ngewe ndabatera. Urikumva? Ndabatera kabisa ngabatera neza ukumva biri kuvuga nk'ica nk'inkoko nk'inkoko ziri gutora uburo mu gikari rusurira ahubwo kugira ngo nabyemere oya umuhese umva wowe none subunde bera cyagikobwa oya mureze mu rwa yawe oya ntimurwana ariko cyagikobwa cyasaze mu rwanda wa mugani wawe namubona mureka se mureka cyakiki uzabureka wanumbagane banza kure mu rurondo none se hano bigenze subunde bera reba kintu bigenze bitese yesu kuri kumwambura ubusa mwamo Kino gikobwa cyarase. Ayi, mwana, tuza mwana. Kino gikobwa. Tuza mwana iyi. Yegera mbe. Mani tuza. Kuzwamo. Yegera mbe sira. Kino gikobwa cyarase. Bahaye kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kiza TV show nk'ibisanzwe ndabashaka kandi bifuza gukomeza kugira ibihe byiza we tubana umunsi ku wundi reka nshimire by'umwihariko we wakoze subscribe share ndetse na comment ku biganiro byacu dukora umunsi ku wundi uyu munsi ndi kumwe n'abasireyi king n'abasireyi queen ngira ngo muri kubibona hari umusore n'umusore n'umukobwa amwita satani inkumi cyangwa se umusore sinzi icyo inkumi ni satani ngira ngo muramuzi umusima video menshi ngo numusireyi numukobwa numuhungu sinzi cyari cyo niba ari kinyabibiri ariko muramuzi ndi kumwe na queen of the beach ibyo zina uraryemera koko ndi wari ku isese bya nge waryiye wowe ubwawe warire byo usangura beach kwiye gukurira izindi sireyo hirya sireyo ariko Yes, I salute you. Okay, ndagira mbabwire ngo Satan. Yo, kubanze cyane ni amazina yange Satan Kayusi. Eh kandi nishimiye guru namwe. Sinzi uburyo duhuye namwe ariko ndagira ngo munsobanurire uburyo kirimeze. So, I'm good, ubona ko ndi too much, I'm striking. Ya turi kumwe n'uko ariko wase kunsapuriza umukobwa nawe sinza hano mwamukuye ibi ni bine bya bindi twita ibyaduka aha kano gutunshika kubaza mbere na mbere ukaba ngo Kigali ni habi mu batinganyi umutinganyi ruharwa wakunze Ddumba aya makuru niyo mfite ndi umwe mu batinganyi ruharwa bakunze Ddumba kandi Ddumba na warabizi ko hari ari muri Amerika ariko nabari ko arankunda nyine kandi Ddumba ari umugabo wacu so ako ni gute ninde wa Ddumba ni umugabo wa JackY Ddumba nago ya kubatari bazi Ddumba cyari cyo oya bizagenda bi Ddumakanya duya dushiramo paso makanya nuka mvutaje mvugiramo utuje ariko nyine utangiye kunyambura kirikari utangiye kunyambura kirikari sino ni ukandi mu kiganiro mufitanye bi uyu mukobwa ariko yarasaze uhisumuza na mu kiganiro kandi uriya ziranda yazabuza ho zisambanira juziva ho simba nyine no kuzo wabonye usambanira kambanze nkukuri nonaha reka manze mukuri umunyamakuru urikumva uduje uko sinza hano agukuye sinza hano gukuye sinzi nawe uvuye uratangira unyambura mbuye byose wowe abanyambitse wowe reka ngubwize kuri kintu nakundiye Ddumba Ddumba afite iminwa myiza afite amaribori meza afite munda heza umva nkubyire banze tuze banza umve nkubyire mba narayabonye uko twahuriye n'injyo hazi mwahuriye he tuba twahuriye tuba twahuriye mu nzozi sibyo kandi nawe ingira ngo nta muntu wabura n'inzozi cyaricyo sibyo so aranzi duherukana ubushize atarajya muri Amerika hanze face to face kabisa uyu wenda ntagabizi wimubaza kuko uyu nguyu ni umugenzi naje nkabundi sizi ahantu mukuye muherukana ryari duherukana kiri mu Rwanda atarajya hanze abahe ariko ndagira nkubwire ibyanjye na Ddumba byababaje benshi abenshi barenda kuzikorera amasafuriya niko mikecu abasazwa ariko Nshimye ko ndi umukecuru sibyo ye nkubyaye nakujije muri wese dore mabesho bamwe twita za mabesho
utajya wambara ikariso bya bwo. Ariko waretse ubwo turi kuyamika ni njewe ni njye wagutiza imyenda yo kwambara. Wakwemeye ukambara ubwo busa bwawe. Urabona nambaye busa? Banza tubize rata. Birazwi kudakunda kwambara ikariso. Urayambaye ngo ngaho. Yasamba nutese kandi tambara ikariso. Ziba waki. Wambaye ikanzire cyo? Nta yambaye yego. Nse kwambara ikariso ni itegeko. Ubwo se ntago uti umva. Aho ni mu nyumvira umuntu ajya wambara ikariso. Nta nuko mbangamewe. Mani je mandi prodigio ni kurarongorwa cyangwa urarongo uratera cyangwa uratera ariko icyo kibazo urakimbaza nkande ko uri inshinzi kuri mabeshu ko uri shuga mami anoza nkande abakikubaza nkande ndashaka kumuha aje usambanira ngahe ndashaka kumuha usambanira ngahe banze nsubize ibyo mubajije niyo nakubwira nsambanira ntago nago giye kuyamba kuko ubu ntigihaguru uragira ngo nkubwire ikintu ndongora na se uragira ngo nkubwire uburyo kibandongora se urashaka kumenya hagati hagataho ngaho urashaka kumenya kimwe muri byo kuko ndadumba Ddumba muhurira nese ubundi Ddumba uzari igiki Ddumba nzari igiki Ddumba ni umuntu nk'abandi none se ufite ishya ry'igiki ishya ry'igiki se urabona nakugirira ishya ari wanjye none se ugu turi kuzunya muri imyenda uyu mukobwa yashutswe biragaragara jewe nago santima zanjye zihanze z'abakobwa niwe arahisemo kuba umugabo dore yaje yambarishije gisuray queen urumva kugira ngo bikunde ngo ngengemo wapi ntago ngengemo ubwo yahubwo se kuyakunda gusa ntago nkunda mapede ese njaye n'umwana w'ipede na mushugunya muri wese se ko tubize ko nawe rimwe na rimwe ujye ukibe tugakora ka lesbien ugatera mukarigatana indimi mukazihuza mwatuje Nungu n'undi ni kirumira habiri ntubona abaje yirobetse yarabaye uyu uyu nguyu hari icyo nabaje uyu sibyo uyu ngu ntagatera akanaterwa ahubwo rimwe na rimwe ajya yibeta hijya no hinda gakora uburezi bien mwibanga bwihishwa we nabaje aki wabimenye gute kandi ari rwihishwa we naba DJ Brian ego ibyo nyitwara nabimenye DJ Brian se amahirwe nabona yo kumigeraho ahubwo se ari yanshinzi ni ngombwa guhura naje ushinyagurira ari mu bitaro man shite umva ngubaze we ufite amahirwe Oya reka manze ngusubize ikibazo wambajije ngende ateranka naterwa iyo yabaye ngombwa ndabacumita nkabase gutuvuta nkabarongora sibyo byaba ngombwa nkabamena umwoyo uretse nkubyire byaba ngombwa nkabamena umwoyo bakajya kwidodesha kwa muganga dore ko indodo bazitangira ubuntu urumva ubundi nk'uyu ngo afite gisaza kinagicumita gikarobuka neza ariko nkubwije ukuri ngewe ndabatera urumva ndabatera kabise nkabatera neza ukumva biri kuvuga nk'inkoko ziri gutora uburo mu gikari urumva ukumva ni inka ziri kwiruka mu gishanga ngo cika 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 mu maso atuza ariko noneho iyo mbishatse ngewe ndaterwa ariko ngiye kinshimisha no kuba tera ubishyura iki ariko akantu ko gutera ni danje uri kumva umuntu ariko ni yango impamvu ntahitamo kimwe mw'ibyo nuko buriya ibiryo habisangiwe rimwe na rimwe niyo mbahaye nanjye akanjye bakagatera kubipede sibyo uhisemo kubipede uba ugomba guterwa sibyo ariko iyo ubatera ntabwo ari ngombwa kwambara uko wambara uko ushatse wambara uko ubishaka muri aka kanya rero ndi ku isoko ubwo uraterwa muri aka kanya ndi buterwe uyu ijoro gusa ariko iri joro gusa rwose harimo dufite gahunda Ddumba uyu mukobwa ni inshinzi afite ibirwara byinshi byamuteye ibyorezo birenze sasida na zamburogo ndetse n'imitezi uyu mukobwa ni kimwe na JackY baba bashaka kukuniranyaho ari kumenya ko undi ku mutima urukundo rwanjye nawe umuntu w'umugabo ufite pinya ufite ibyanwa n'ibisya arifata akavuga ngo Nese mutagira insya wese urazibura arifata akavuga reba ukuntu waje wambaye Ddumba hajya Magana abiri se warayima warayamaye ubwo bivuze ngo nta sheri ugira
abagabo bose nabawe nagutoranye ufite amafaranga niwe waza wisiza amabye uyafite mfa kubu yafite nkuko satana ari kubivugira kurangana ni turwasa nko ari kubivuga nima ibiceri 200 kuri turwasa none nsaka nkubaze ke ibiceri ibiceri wowe wigize undebera umukobwa usambana ibiceri 200 ngo nayo ngo ni queen of the beach ubwo se usambana gute urebe ukunda meze mu mutwe hasi ngo ngo yigize kwa gakobwa keze nese uri ubunyeshuri tubimenye Yovani byo hingaho sha. Nese gute wambwira ngo gute wambwira ngo gute wambwira ngo ngo ntago nakwiye kuba ngo nambaye gutya ngo nimba ngo ntera. Ibyo se biramureba sino ngo makomero ko nshaka. Nese waburi kingi. Kibaza rero ko gisubizo mpari. Oya waburi kingi waburi kingi of the queen urumva. Ukabura amafaranga kweri yo kwitaho nkabasha dimutse na badje Brian wenda warana bisraininga bikagaragara. Wese uko ari cyo? Tuza shabwo nzana gusurira ahubwo kugira ngo nabyemere. Oya ese kuturwana uno mukobwa, uyu mukobwa afite gahunda yo kurwana, urukumva? Kandi nago yakurusha imbaraga. Uyu mukobwa? Ahubwo se ko arwana nk'abagabo. Ugira ngo hagize umuntu umukubita yazana ibindi bintu byo gusireye. Ndagufite ndaguhurutonde kwa bakobwa batatu njyewe nzi hari Aisha Queen of the Beach urikumva Ee hari uno uwo bita ngo ni Queen of the Mwanda ni Baricanye ndamwibutse hari nundi bita DJ Brian na sinamwibagirwa yigeze oyege none se ngubeshe ereka bari abakobwa oya ibiceri ariko kuri kuyagira meshi ibi bahera wenda reka tuvuge ko bahera ku biceri 200 urukumva bakazamuka ku biceri wenda nibi ayo ibyo ndi 300 yewe se Jewe. Reka nkubyize kuri burya nje birangora gufata umuntu udahari tuza birangora gufata umuntu udahari nkamwinjira mu buzima kubera ko ari bamwe wari kujya wambara amaherena ngaka ariko mvuge nukansa kuriza kubera ko bose ari abakwini kimwe ari indaya karuhariwe sibyo dore ko bangaba iyo basinze babarongorera ubuntu iyo basinze genda bibona oya genda yakeshi na keshi akuzi ko nubusurira njya mbutora cyo kuri iyo filime iraryoshye kugira ngo nteka makuru gusa iyo filime ni sawa umva hari abantu tagomba kuvuga hano ngiye ubundi sibyo ntukazaje uvuga iri yashinzi usimba nkeneye no kunayivuga simba nkeneye ko uvuga Ddumba ukora ishyamba ari hano umusitari ibyo cyo kino umugore wa Ddumba Reka mukuri kugira ngo nabyibagirwe n'ikindi gihe. Ddumba ubu tuvugana santimaze zura n'izabagabo ni umutinganyi. Noneho naguhe n'ukuri. Sawa rero nimba byumva. Noneho reka ngukuri. Noneho ngukuri. Ngira ukuntu. Oya, kubitebye waramufashe. Muba Ddumba yemeramo na JackY. Yemwe ase mugiye ari kubwiye. Azaza ne video ari kumwe na JackY baryamanye. Social media sivuze iki? None se social media ntizibesha? Zibesha iki? Kuko avuze kuteruka naterwa. Nawe wenda wasanga bikora byose. Sinago yabimbwiye ariko niyo makuru nteganya kumera. Ddumba uraterwa naterwa cyangwa uwo muri ya mukobwa aratera naho kanaterwa tubwiremo kimwe na JackY no murezi bien bose naba ibi nibi bizibene byarapfubye bano barubiye ngo bano bakobwa reka nkubwize ukuri rika za zindi zimeze nk'ibi bacumeka kuma bikazajya byirongora gutya none ibaze rwego oya ibaze urwego noneho uyu mukobwa ariho ni Rianda yangenziye noneho bagahita babura iriya DK y'Amerika bakoresha birongoza kugira ngo bikunde ubushyuhe byana kwica n'umuntu ahubwo se ntibarobotse nubwo bajya banserereza ngo nambara pampa
ariko ubu tuvugana bo bafata imyenda ya myenda ishaje ukumva akaba ariyo bagendana bakazijya bayiyambika sibyo ejo bundi yafashe kareso ejo bundi yafashe kareso ayikuramo ayambika yaka mu mutwe agira ngo urangibukije hari kigano nabonye wakoze uri kumwe na ntuze na yaka hamwe na nzofu bari kugukora Rata ndabesha eh ni gutabesha iki kiganiro kirahari na kiganiro eh kwa kibres yakana nzovu barimo gukora kuri kigali magazine kuri kigali magazine ni ngiye na yaka twari twicaranye yari bari kumwe na yaka eh yari ngiye na yaka twicaranye ngiye nyine urukundo wapi ntago yakozemo yari nayikuye mayimwambika mu mutwe umvinjije ha ari ngiye nawe ni ndo wabikoze byihorere bakorere garage ari ngiye nawe ni ndo wabikoze ugera kumvugira ibyanye ishano abibonye pe yaka ari gukoza n'ibyo eh gorat ukoramo uri kumva bati bless baranserereje ngo na karisona ambaye ndababwira ati ninyibereka yakarahita makabizi ku ikariso ngo ntarive nahise manura gutya ndayibereka uri kumva ena naje nanabizi mvuga ati shaba zabimbaza kuko mara ibintu byo kwivugishwa ngo na karisona ambara nikamanura gutya yakamita mukurura umutwe ndamubwira n'utanze so muraheramo ahita umusomesha eh Ndi wapi yarayikuyemo Ariko ari uhari yarayikuyemo umbabariye nawe Abantu badukurikiye bajya kwikubita kubantu badukurikiye urikumva Yarayikuyemo yarayikuyemo azayimandika turumvikana kugira ngo bikunde kubera ko izira boro zo muri Amerika iyo bazikoresheje cyane bazirongoza bagira bagana panuka yari imubangamiye rero ahita yimukura ahita yikura amaya mbika yakamu mutwe Karakano zaga kuri kirane Vibrate igura nko muri 400 Sumva ko azizi Oya ntanubwo ya nabana n'ubushobozi Zahe ntanubwo zihaba No subwo na narayikoresheje narayikuye Mamaze nkubaze Izisanzwe z'abantu zabaza warazihaze cyangwa nanjye Wapi nyine nanjye urikumva nkuko uyu ari kuvuga ngo ndi umulesbene nahita mba umulesbene urikumva nkajya mbyifasha se ko mukora umulesbene yishwa ubundi bazajyaho uburenganzira bakaburekura ku mugaragaro ugakuraho singusenga nawe singusenga na kameramani simusenga none se uri kubesha ubesha iki mwese rero uko mumbona ni njyewe nyine ukondi nuko none se kucyubo wihabandi ibintu byo kumbwira ngo njye bagize isoni narabikoze nabi mumbarize ikibazo kimwe njye akabanyiha mu buhe buryo mwihase mwihama ibiki wimpamba kwihano eh ngo duhuje umugabo nande ngo duhuje umugabo na oya uri ya mukobwa uri nabwiye Ddumba ko nabwiye Ddumba ko atitonda ko natitonda hagati ijya bino bikobwa birwaye birwara Demasida ndetse na bungu. Tuza. Urwaye sida mu kibuno warimbiwe. Ndi nkaho uhora ku kinini. Ndi nkaho uhora ku kinini. Ndaye iki gihe ni inzara wa bucucu. Inzara se yiki? Niba uyitwarije nge sinyitwarije. Ndwara nk'umutinganyi n'izindi ndwara zo mu kibuno byibura wari wanduraho. Ngewe se? Wari warwaraho nyine zanduriranye. Oya nge indwara gena rwanyu. Oya tuza. Ke muri gereza ikibuno cy'icyari kimutunze. Uyu mukobwa ari kuvuga atazi. Ngeje bundi yibye. Unasikiye reka manure nzima. Uyu mukobwa ako mukobwa abagira nka sebye. Ntabyo kugusebya. Ntabyo kugusebya. Nundi singusebya ngo nunguke cyangwa ngo mbyibuhe. Ejo bundi yaribye. Unasikiye baramufunga. Umumbarize ibyo nibye. Umumbarize ibyo nibye. Wallahi wa billahi. Muzana bibaze kiroso. Niwe wamukoresheje ikiganiro kivagereza. Komeza. Baramufunga umuhungu wanjye. Muri gereza yasaga neza, arya neza. Umva nyine ni wese. Ininyo y'umutunzi. Ni wese niyo nkumi yari hageze. Ewe se yari umutunzi yari yarabaye umugore wa n'abakonsi. Abakonsi. Izo nkuru rero. Kutazi duhaye. Kayusi aragira ngo ngayishanga bari kunsebya nga ntandukanye na Ddumba. Ese Ddumba arabize ubundi ko wafunzwe. Wahubwo se mfungwa ruhari nayo nibyo ahubwo mumbari byawe ibyo byo gufungwa ntago mbizi ibyo byo gufungwa ntago mbizi nibyo byo kwiba ntago mbizi reba ya boro itanga signal itanga lauta avuga ibintu atazi no mukobwa niyo yari yibye uyu mukobwa yarasaze ntago ari muzima uzimpamvu ari kuvuga gutyo uzimpamvu ari kuvuga gutyo baba murongoye mu kanwa Noneho mese ntabwo ubizi baba murongoye mu kanwa noneho bakageraho bagapanura akarimi ke no mu kanwa ke akavuga n'ibiterekeye nukunsebya kugira ngo antundukeye na Ddumba umugabo
kugira ngo ntandukanye n'inshuti zanye zimuntu mundi se gufungwa n'icyaha kabe niyo naba nafunzwe ariko byo kwiba ntago mbizi ngewe uyu mukobwa ahubwo natubwira ikintu yagiye natubwira ikintu yes mbi kwibwiri ibintu cyane uyu mukobwa uyu mukobwa yabaza shanete nyine oya tuza tuza uyu mukobwa z'ubugoryi ibi ni bya bindi rero byo kwa Shanete nenzi ko ari nkako ka kazaperereza uyu ngusenge twakwambara bibi izi ni arija izi ni arija ni azahabi zizi ni zahabi zizi zahabu wambaye utuza jyu menye byawe nukazajya niha uyu mukobwa uyu mukobwa uyu mukobwa anyiha anyiha no mu bintu bitamureba uyu mukobwa iyo yabuze ikintu avuga iyo yabuze ikintu avuga atangira kujya mu buzima bwanje mo ndani wavuze ku butinganyi bwanje ukareka kwinjira muzi uko nambaye niko nyine nambaye ntacyo ibyo nakwambara byose akabazo kamatiko kujya mu isoko kugura imyenda kugura ikanzu so ngenda agenda uha ugura imyenda gute so ngenda mu isoko nkagura za style bita nyambaro nyoroshye urumva noneho za zindi zikonda uti za zindi zituma nyina mabuno akwekweta nyina ajega sibyo noneho nkambara twatunye tufashe kugira ngo size igaragare size se ma na crop top nyambara yambaye n'udu crop top kugeza kugira ngo straining nyene kugira ngo straining nyene hantu hose use DC nkiye ugiye guhaha imyenda abantu akakubona ntako babababa amapedare mu Rwanda ntago bikirenze iyo tegeko ni warizanye amapedare ntago bikirenze rwose byabaye nk'ibintu biraho bisanzwe reka ngize kuri sibyo niyo kubona umusazi niyo bitabyemeye niyo bitabyemeye umwana akabikoza nakujugunya muri wese uraho mama wa yicerero azinga ndese ndi kimwe nawe wiri gusambanira ubusa abandi kubyara wenda nambe nange nambe nange shobora guhura no shobora no guhura no mutinganyi mugenzi wanje akabambira ko yankunze nka mukibyo bikeri ariko nge wese niba yamuha uyu ngo ibikeri 200 ibikeri 200 wese baguhangaye wanjije gye ba amamiliyoni hari $100 hari $200 $200 wari wabifata $200 hego ntabwo fonagire mwerekeshe kibohereje none atuvugana mwerekeshe hano se turi kumwagurikira impamvu se tutakwicana iyi nana kano ariko imena nakanwe byarangiye nuko unsanza ntunguye dore makeup sibyo nuko mama unsanza ngamunyi ariko guki wakari ibintu ngewe nzima noneho wabugara makeup ari $200 by'idolari bamuha umva yabarenze nabayo reka ngiye sibyo ahubwo se nabona n'amahirwe yo kumugeraho winciramo kandi nuko uhagarara nawe reka ngize kuri sibyo ndiwe ubupede bwanjye bufite agaciro ariko dore inkweto yambaye ariko uburaya bwe ahembwa $200 dore ngiye gukorera deso utwo nambaye nuko nyine agatiza nyine kamana imbeho ndabizwa mukanya bari bubaka kwake ubuse waburi indaya ya queen ukabumeze gutya dore urushoke dore umusatsi uva nkubwire uzikurwa nange reka mushyire hanze noneho ntahezi kutabishobora wowe ureba mu biganiro byanjye nge nkuru urebe kutabona mizi mweto izihe ziyambaye ikisi uyu mukobwa gye mfite inkweto nyinshi narakuremeye mfite umutuku ndabumva kandi wumva arize arakubeshwa uya yitaka arakubwira ko Aisha arakubwira ko nayibwagura ntahari araza kukubwira ko narakuremeye mama burenye araza kukubwira ko ni imyenda yose nabariye barakubeshya toka nagiye imyenda nayambara uyu mukobwa yarasaze hari abantu bakubona bakabona wenda uko wiyitanye ibintu uko utekereza kuzashaka umugabo mukabana mu rugo umugabo wo kurya seke ushaka mukabyara umugabo ahubwo hari uburwanya ndetse muri komenti arambwira ngo wowe nayo akangiye kubakorera ubukwe ngo pe ngo nanabatunge mwese ariko umugabo nkayaka namwemera kubera icyo ushaka nkayaka yaka ni umusinzi ahubwo se wamukura he yarira mu kabari wamunye ko atangiye gupinga abagabo nanjye ni ukujya nigende none se ni wumva wahitamo nyine tukabihuriza hamwe mwese mukaba basinzi ntago gushaka umugabo binyoroheye nta nibyo nshaka hanyuma se mujya muri gatana indimi zanyu mwibese nyuma y'inzu tutabareba nde nande se wawe nayaka kuki ehe ibaza ariko umuntu asebye umuntu udahari kandi twe tujya tubabona muri zandagaski barimo kuri gatana ndimi none se kuki basebye ahubwo se we yakamukura he ntukazagira uti abantu badahari uvuga ibyawe nawe watubonye turi gusomana oya kubyina ujya kuri video barimo kubyina ni ibisanzwe ariko noneho ngewe mbire barayivu biri kuba ariko abantu bose bahari uzima mama hari ahantu hose mba nagi Aisha ndi cyama marena nakodesheje no mu bawonze reka nkubwire sibyo ntabwo mari kugenda kuyunguyu sibyo nuko abanyamakuru uri gushaka amakuru abakeshi na keshi mandi gushaka
amakuru nk'abanyamakuru amakuru kandi ngomba gushyira hanze nkawo kuri umusesenguzi wa buri kimwe cyose haza kuza yiratishwa ngo yantije imyenda yo kwambara wese bayikuraho sana ntabwo nagutije imyenda yo kwambara naguhaye ubundi ni ndakubwiye ko ndi hano ni ndakubwiye ko ndi hano ubundi bamukeneye buwe buryo ayi ndemere iki se wowe umuryango wawe kuvuga hiki ubusa zashaka kuvuga hiki iyo kubona mu mavidogora uvuga no magambo uno yirongoza intuze amakaruti n'amavide magambo uvuga umuryango ubibona umuryango wanje n'umuryango wanje nange n'iki ntase bavugaho nyine bavuge ku mwana wacu bavuga batamvuga donc ntacyo bimbwiye uyakuyeho ni ndaya dore nta nubwo kinyara yabaye kibatsa ntacyo bimbwiye kugira ngo nyara rinda gufata ivide rimo byeragasukamo ndani kugira ngo yemeze abagabo ese ko tarongora ibyo bimenye ese ntago tubibyibwa buhura nabo murongoranira desa mikirimo garabi ntabwo n'abantu ba fake bakuvamo urumva umurya kuvuga no kurumva none se mubeshe ahubwo wewe duza bibaho ndabizi se ngo ubere ikize bitaba ivide nyene akarisuka urikumva se akacunga nyine umugabo umuri hejuru atamureba uwo mugabo w'ipede biramunaniye kwa kundi yari umugabo ngo wayi urikumva uwo mugabo w'ipede biramunaniye ahubwo se gucuruza igituba ko byagucanze kuba umuhanzi biramunaniye abaye umumansuzi biranze aje gushakira ubwinshi mu mapede umupede gute se kandi ariko navutse ariko namiri ariko uyu mbarizu no munyamakuru sibyo ndahamya ko mu bantu bagiye batwumva batumenya ayo sinagokera mu muzi ari umwe w'umugabo ako wampaye ku nje nigeze kumusanga Sodoma yego rata neze rwose nari neze ndi gushaka abagabo bagenzi banje yambaye uko bitaga Sadunda I didn't know. Urikumva byanze yaje gushakira ubustari mu mapede yewe nawe yivugiye yuko nawe umustari ntaraza muri bino byupede noneho wewe tuza ntago mvuze ko wabaye umustari noneho reka rero nkwibwire hari ibintu bibiri abantu batazi hari ibintu bitangira uzinywa na gatwika uzinywa ni pranka uzinywa ni imikino ugashiduka waragenda wewe watangiye uburayo ukora iki kwatangira uya mari kwata habugenewe no mutwe habugenewe ahantu hose hari umwanya ubwo harabugenewe nanje ahantu hose hari umwanya nibyo nahisemo reka nkugize ukuri wewe igihe wenda ahantu mvuze ko wawe yari abanyamakuru papa yarinza kubyara nta mugabo uramujya mu maguru tuza sara uri kumva yarinza kubyara nta mugabo uramujya mu maguru agira utugambo dupfuye ubusa ariko ntabwo ajya abasha guha umwanya umwanya ntazagira agahinda wenyine reka nsobanure umunyamakuru icyo gihe uvuga ko wambonye ndahamye ko icyo gihe wari uri mu modoka uri kwigendera uri mu byawe sibyo ariko uvugisha ukuri umbona icyo gihe hashize igihe kinini none se ubita kuri mpamvu mbuke muri ona reka ngize ukuri ntabwo njyewe ndipede ndi umutinganyi ngo ndi gukorera amafaranga nta nubwo nabigiyemo ahubwo nakuze nisanze nanaguye no kuri rero nimba utari unabizi oyo urabeshya kayo noneho nimba utari unabizi uri kwigira nk'umuntu nzi ariko dore abanzi ndakuzi se muzihe muzi kuri social media ni kuri social media muzi yambaye ipantaro kuri social media ngo iki se mwereke ikiganiro yakoranye na Ige ngari umugabo wari ku kwambara ibyo shatsi umupete yambara ibyo shatsi kwambara ipantaro si ikibazo kuko ntabwo umugabo wese wambaye ipantaro ari tuza bakurongore mu gutwi no mu kanwa no mu zuru baguha amafaranga ujye kwiyitaho uko uri umusatsi neza urumva turebe yawe turebe ndakeye 4-4 I'm OG I'm good reba ariko mama dore amaherene ndakeye utegereza amaherene y'amali je wayabonye tuza ariko jya utuza mbanze mu kosoro avuye muri amerika ariya amaherene ya shitani yavuye muri amerika mwana n'uyakinisha yavuye muri amerika amerika ni Ddumba yohereje muri amerika reba impeta zose za zahabu reba uri kuza unyirongozaho urashaka iki twatangiye kunyambura baje kumfata ku ngufu ubwo yashutswe kuri kamera se kuri kamera jya kwihagara kujya kunyara ndabizi ubu ngubu washutswe wabishaka yabagira ngo umuhe se mvowe si ubundebera cya gikobwa oya mwereze mu rwa yawe oya ntimurwane ariko cya gikobwa cyasaze ntimurwane wa mugani wawe ntamubona mbureka cya kiki uzabureka abantu umbagane banze ukure mu rurondo none se hano bigenze si ubundebera reba kintu bigenze bite se yesu kuri kumwambura ubusa mwamo
bigenze utese kino gikobwa cyarase ayi mwana tuza mwana kino gikobwa tuza mwana yegera mbi mani tuza kuzwamo yegera mbesira kuroma cyangwa bigenze utese ubu yankunze ubu yankunze turumvikana ubu yankunze Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'm just sure. Why you go to Candy Wenz and a cubit? Yeah, no, I'